Ariko igihe nagafashemo nyine biba ari okay. Aka Diamond Platnumz yazanye ibintu by'igoma nyine, kwa kundi nyine intambara yabaye igoma, n'ubu nyine iracyari kuba. Okay, yaririraga nyine abantu bo muri Goma, ariko akaririmbo yakise Goma. Igoma n'umurwa mukuru wa Congo. Okay, twagiye. Okay, wumva ijambo ku rindi. Iririmbo irababaje nyamuneka. Nta muntu utazi intambara, n'uwavutse akaba atarayibona. Twaragendaga ijoro n'amanywa, ndetse tukumva amabombe aturika inyuma yacu, imbere, iburyo n'ibumoso. Yewe, birababaje inshuti zanjye. Paka komeza urebe ukuntu abana bari kubura ahantu barara. Abana bari mu ntambara, mbega inzara. Ntabwo byoroshye, ibintu byinshi biri kwangirika. Birakaze cyane inshuti zanjye. Tugenda ijoro n'amanywa tutazi n'aho tujya. Bombe zo zihora ziturika iburyo, ibumoso, imbere n'inyuma. Yewe, mbega ukuntu ibikorwa biri kwangirika, ndetse n'abana bakaba bishwe n'inzara. Birakomeye cyane inshuti zanjye. Paka cyane abana babuze ahantu barara. Abana bari mu ntambara barashonje cyane, mbega ukuntu intambara ari mbi. Ibintu byinshi biri kwangirika, birakomeye cyane inshuti yanjye. Turagenda tutazi n'aho tujya. Turagenda tukagenda, turagenda tukagenda. Tukagenda hari n'aho dusanga hari bariyeri. Ese turarara he? Okay. Mbega ahantu hose ukuntu haba hafunguye. Birakomeye cyane, ndabona hari intambara ikaze. Ntabwo ari ibintu wabasha kuvugamo inkuru, kuko ni ibintu bitoroshye cyane kandi bigoye kuba nabivuga. Yewe, Tanzania yo iratekanye. Ni ibintu utabasha kuvugisha umunwa. Ibintu biri kuhangirikira. Yewe, ntabwo byoroshye. Tubura aho turara buri gihe. Okay. Okay. Birakomeye cyane inshuti yanjye, ntabwo wabasha kubivuga. Ngo upaka komeza urebe ukuntu abana bari kubura ahantu barara. Abana bari mu ntambara barashonje cyane. Okay, turi guhomba ibintu byinshi cyane. Birakaze cyane inshuti zanjye. Okay, intambara burya ni mbi cyane. Zirasenya ntabwo zubaka. Usibye ko nanone hari ibindi bintu bituma okay. Ciao ciao, kandi subscribe. Okay, nta mwaka uzajya.